izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Shalom. Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa gatatu tariki ya kabiri ukwezi kwa munani 2023. Turahimbaza abatagatifu Eusebia, Yuliana Emari na Stefano wa mbere. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Imukamisiri umutwe wa 34, umurongo wa 29 kugeza kuri 35. Musa amanuka ku musozi wa Sinayi afite mu ntoki ibimanyu bibiri by'amabuye byanditseho isezerano. Ubwo yamanukaga ntiyari azi ko mu ruhanga rwe harabagiranaga kubera ko yaganiriye n'Uhoraho. Bavandimwe, ntushobora guhura n'Imana ngo ukomeze uzinge umunya. Hari abantu benshi basenga ariko bagahora bazinze umunya. Umunya uri ku mutima, umunya uri ku ruhanga rwabo. Abantu bababona bakibaza, ese uriya n'umusenga? N'umwe dusengana? N'umwe uririmba muri korari? N'umwe uri mu itsinda ry'abakristu? Musa we yararabagiranaga. Muvandimwe, ngahibaze wowe bimeze gute? Ese nawe umuntu akubonye abona urengerana ubwiza bw'Imana cyangwa yibaza Imana ukorera iyo ariyo? Mureke dusaba Imana imbaraga kugira ngo mu by'ukuri ubuzima bwacu bubashe kubengerana Imana, abantu nibakubona batekane, banezerwe, basingize Imana yatumye ubaho. Hari abantu beza ku buryo abantu bashobora kubabona mu Imana. Mperutse kujya muri yubire y'umusaseridoti, umusaseridoti wizigizaga yubire y'imyaka 25, hanyuma bavuga ukuntu iwabo babo barapfuye ntibakiriho, ariko ngo iwabo bahitaga kwa Mungu. Mutekereze iyo shusho y'abantu iri mu mitwe y'abo bantu banavuga bati iwacu hitwaga kwa Mungu. Narabaje se kubera iki bahitaga kwa Mungu? Bati yari umuntu mwiza cyane ku buryo bamugereranyaga na Mungu. Rero na Musa yabengeranaga ubwiza bw'Imana. Nuko rero Aroni n'Abayisiraheli babona Musa n'ukuntu maso ye harabagiranaga, nuko bagira ubwoba bwo kumwegera. Musa arabahamagara, Aroni n'abatware bose b'imbaga bagaruka bamusanga maze arabavugisha. Hanyuma Abayisirayeli bose baramwegera abamenyesha amategeko yose Uhoraho yari yamubwiriye hejuru y'umusozi wa Sinayi. Musa arangije kuyababwira yipfuka igitambaro mu maso. Iyo Musa yabaga yinjiye imbere y'Uhoraho wavugane na we, yavanagaho icyo gitambaro kugeza igihe asohokeye mu ihema. Yagera hanze akabwira Abayisiraheli ibyo yabaga yategetswe. Musa yubahaga Imana, akayiha icyubahiro kandi akayitega amatwi ibyo yumvise akaba ari byo aza kuvuga. Abayisiraheli babonaga Musa mu maso ha Musa harabagirana. Ni inshuro ya gatatu muri iri jambo bavuga ko mu maso ya Musa harabagiranaga, kandi tuzi ko umubare gatatu ari umubare mutagatifu, bivuze yuko ni ibintu byuzuye, ni ibintu by'agaciro. Bavandimwe, ni ukuri kubana n'Imana bihindura amateka. Narutse guhura n'umuntu wagize ikibazo gikomeye mu rugo rwe. Umugabo aramuhemukira amuca inyuma, ariko yarambwiye ati masere kuba nsenga byampaye imbaraga zo kuguma mu rugo ndubaka mbabarira umugabo wanjye. Mwumve ko imbaraga za Yesu zidushoboza, imbaraga za Yesu zituma turenga n'ibigeragezo. Uwo mugore iyo umurebye mu maso ye harabengerana, kandi hari igihe abarara adasinziriye. Hari abagore benshi barara badasinziriye mu gitondo bakabyuka babyimbye amaso cyangwa bagatora amasashi cyangwa bakava mu ngo, ariko
uwo mugore yarambwiye ati kubera ko nsenga Imana uko nsenze Imana isubizamo imbaraga bavandimwe nguko rero uko musa Imana muberaga imbaraga igatuma umubonye abona bengerana ubwiza bwayo icyampa nawe ukamenya Imana ukayakira ukabaho muri yo nayo ikabaho muri wowe dusaba Imana ubwo butwari Abayisiraheli bakabona Musa arabengerana nuko Musa agasubiza igitambaro mu maso kugeza ubwo yongera kwinjira bavugane n'Uhoraho bigaragaza ko Musa yicishaga bugufi yari afite uko yifata ageze imbere y'Imana akagira n'uko yifata ageze imbere y'abantu tubisabirane twese twubahe Imana kandi n'ukuri duse nayo duhabwa Yesu kenshi cyangwa se ku cyumweru mu sakramentu y'Ukaristiya isi yuvuye guhazwa yuvuye mu misa yuvuye mu rusengero abantu babona ubengera n'ubwiza bw'Imana turazirikana Zaburi ya 98 Uhoraho Mana yacu uri nyir'ubutagatifu nyagasani ni nyir'ubutagatifu mu bihe byose Ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 44 kugeza kuri 46 muri icyo gihe Yesu acira rubanda iyi migani ingoma y'ijuru imeze nk'ikintu cy'agaciro gakomeye gihishe mu murima umuntu yakiguyeho yongera kugihisha akagenda yishimye agatanga ibyo tunze byose akagura uwo murima nabonye abantu b'abacuruzi cyangwa se umuntu ukubwira ati mbonye imari abantu bajya bahamagara kuri telefone akavuga ati mbonye imari ha iyo umuntu avuze ngo arabonye imari akenshi abivuga buhoro kugira ngo abandi batamwumva aze kuyirya wenyine bavandimwe ingoma y'Imana ifite agaciro gahambaye Yesu yigereranyije n'isaro rikomeye rifite agaciro umuntu yarigwaho agahita agura umurima ririmo hanyuma agatanga ibyo atunze byose byongeye kandi ingoma y'ijuru imeze nk'umucuruzi washakashakaga amasaro meza yabona isaro rimwe ry'agaciro kanini akagenda akagurisha ibyo atunze byose maze akabigura wowe se ingoma y'ijuru uyiha agaciro cyangwa urayisuzugura cyangwa washyize agaciro kawe kose mu by'isi cyangwa wumva uyihibikanira iby'isi iby'ijuru ukabitera umugongo bavandimwe mureke dushakashaka ubwami bw'Imana inzira zikigendwa kandi tugifite imbaraga tucyumva twumvira Imana kuko ingoma y'ijuru ntigereranywa Imana yarakoze itwoherereza umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo se azayiduhishurire uramenye n'uzawuri ijuru kandi Yesu yaraje kuri isi ngo akumenyeshe Imana akwiyereke rero kandi umugisha we uguhoreho urakabaho ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina